nibwo yamubaje ati seko mugiye gutaha mu gihugu cy'u rwanda ati n'umwami kigali muzatahana ari umunyamakuru waza ati toro teremare ati toro teremare yaramusubije ngo nta nkotanyi tugira yitwa kigali icyo gihe rero n'ibyerekana yuko kigali batamubaraga mu bagomba gutaha byerekana ko bamuzitiraga mu gutaha uko ari nacyo nayo nanitse mu nkuru mvuga ko perezida kagame yangiye umwami kigali gutaha ubundi uwo baburana nawe uwabafunze uramuzi aramubwira ati izi ni imfungwa za politiki izi nta jambo rya nyuma tuba tuzifiteho uretse kuzikora gusa bakagenda bakajya aho bagomba kugera Ati “ umwanzuro ufatwa n'izindi nzego zitarenze zitari twebwe hanyuma umwami kigali nawe atarapfa yaranyorereje indi dokima yerekana ibari uwo yari afite yandikiye perezida kagame amusaba gutaha iyo bari uwo rero narayoherejwe indi muri gereza iturutse mu biro by'umwami kigali hirya yari mu bwongereza niyo baburana bahennye niyo babura bapfukamye niyo baburana bavuze induru bavuga mu ndimi zose nka gashabana uvuga igifaransa akavanga n'indimi z'amahanga zose kugira ngo yumvikanishije yuko yumvikanishe ko azi kuburana araburana rwose ukabona ko umufungwa yatashye ukabona ko umuburanyi atari burenga aho ngaho rwose ari butahire muri detansiyo rero muri rero afunga n'ifunguro rero ajya agateganya ntabwo ariko bigenda bahagurutse gutyo bahaguruka na kamera bagiye kuri gereza buriya hari igihe ngo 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 ngowo mu nngwakunyabajya mu rwikubakomeza ko mu rwikubakome rwose yabarengana ko niba abandi barafotoye batafotoye basigaye hanze iyo batawukumenye ubwo ni ibyo ariko ntabwo biba ari urubanza niho rero nshaka kwerekana bafashe imfungwa ahubwo abandi babonye akazi ni ukuvuga ngo utari ibyugengwaryo utari ibyupfengwaryo ibyugiye ugasanga imfungwa ya politike barayifunze hasigaye hahangayitse umuryango we ariko abandi bo bameze nk'ibisiga byasamye bigize amahirwe ahubwo bibonye bibonye hari n'inyama bagiye kurya mw'imbere bwawe ubuyobozi bw'imbere mu gipangu nababwiye butoteza umufungwa cyane ariko intore ziba zaratoranijwe n'ubundi n'ubuyobozi bwa gereza hanze mu gipangu baba baratoranyije abagore mw'imbere mu gipangu cy'abadamu abantu bazabafasha gutoteza za mfungwa za politiki ziba zije gufungwa rero no kuzikora ntiticare ubuzo rimwe na rimwe ndazana ibyo kubabwira uburyo bigenda bikuru geraho ahageze akimara kwinjira idamange uwo muyobozi bita burigadeye shefu arambwira ngo ntabwo uzana ngo ntuzane urabyumva burabyumva ntuzane ijyamana ntuzansinzerana mw'imbere bwawe muyobozi bw'imbere mu gipangu nababwiye butoteza umufungwa cyane ariko ni intore ziba zaratoranijwe n'ubundi ni ubuzi bwa gereza yo hanze mu gipangu baba baratoranyije abagore mu imbere

bakavanga ngo ndetse afite ingengabihe itekereje jenoside ngo ndetse ngo yayonse mu mashere k'ababyeyi be ngo afite ngo ndetse n'amacakubiri ibyo ubindega ubimbonaho akaba abimbonamo ajye mu rukiko duhurireyo TV ijwi rya Rwanda abakunzi bacu nshuti z'umurabyo twongeye kubasuhuza aho muherereye hose mu mpande enye z'igihugu cyacu turasuhuza abari b'imbibi z'igihugu cyacu turasuhuza cyane abari ku mugabo n'uburayi abari muri diyesipo nyarwanda turabakunda kandi tukabishimira turasuza umunyarwanda uvuga ikinyarwanda wese kandi udatinya kukivuga mu bandi aho bamwumva reka rero tubashimire mwebwe mwese mukunda ibiganiro byacu tubategurira kuri cano yacu murabyo tv mudukurikira umunsi ku munsi muraba agaciro cyane kuri twebwe turabashima turagira ngo rero twinjire n'ubundi muri bya biganiro byacu tubasesengurira kuri politike yigihugu cyacu cy'u rwanda tumaze iminsi rero dkusanya amakuru duteze amatwi twumva hari inkuru imaze iminsi iri kuvugwa cyane ku mikorere mibi y'ubutabera mu gihugu cyacu cy'u rwanda ni imikorere idashimishije kuko igaragaza u rwanda nabi mu bihugu by'amahanga kandi ubutabera ubundi bugomba no kwigenga ijana ku ijana nibyo turabyemera mu gihugu cyacu cy'u rwanda ubutabera ntawe budahana ni ukuvuga ngo ubucamanza nyine bukoresha itegeko ni itegeko bushingira kugira ngo buhane umuntu wese hamwe n'ibyaha tuba dufite rero ubugenzacyaha bugenza nyine mu cyaha umuturage aba yakoze muri kwa mugenzi icyaha haba hakusanywa nyine ibimenyetso bikagenda bikagera mu bushinjacyaha ni ukuvuga ngo bakuregera parike iyo bamaze gukusanya ibimenyetso neza ubugenzacyaha bakuregera parike parike nayo ikakusanya neza nanone ibyo yamenyetso ikabigenzura ikakuregera urukiko iyo bigeze mu rukiko rero umucamanza nta kindi ni ukureba ibyaha ukurikiranyweho hanyuma bakareba n'itegeko rihana bya byaha mu gihe ibyaha biguhamya ariko noneho ikintu kimaze iminsi kigaragara mu butabera bwacu hano iwacu mu rwanda ni uko mu minsi ishize habayeho skandari ndetse ku buryo isi yose yagize aya kuri icyo kintu aho urubanza rwa rwaniyonsinga diyedone uzwi nyine ku izina rya cyuma hasani diyedone wari ufite ikinyamakuru cyitwa ishema tivi n'ubu nyine kirahahari we barafunze ariko yabanje gukurikiranwa mbere mu mwaka ushize mu kwezi kwa gatanu mu mwaka wa bibiri na makumyabiri aza gukurikiranwaho ibyaha byari bitandukanye yari yakoze mu mwuga yari arimo wo gutara amakuru icyo gihe yaje no kubiburanaho ndetse umwere amaze amezi cumi na kumwe yafungiye muri gereza nkuru ya nyarugenge gereza izwi ku izina rya mageragere icyo gihe rero yaje gutaha ari umwere asubira mu kazi ke nk'ibisanzwe ariko akazi nyine kagakora ubona n'ubundi ariko ugakorana umwete mwinshi n'umurava avugira cyane abaturage akora inkuru twavuga ko ari inkuru zikomakomeye z'ubuvugizi ariko ukabona izo nkuru nyine zisaba gutinyuka cyane kuko abantu benshi ntabwo batinyuka bene izo nkuru we naho babaga barashe n'abantu ntiyatinyaga no kuhagera ntatinyi rwose no kubwira abo basirikari yuko ibyo bakora atari byo ukabona mbese ari umuntu utinyuka icyo gihe rero yakomeje gukora ariko nyuma ubushinjacyaha uko bwari bwamujuririye bwatahaga ari umwere urukiko rwamurikuye ubushinjacyaha bwaramujuririye bumujuririye biba ngombwa ko asubira kuburana mu rukiko yari afite umwunganizi rero metire Gatera agashabana baragiye n'ubundi baraburana ariko muri kwa kuburana baraburana birangira icyuma sanidiyidoneye urukiko rusubiye imyanzuro ruvuga ko agomba gufunga imyaka irindwi ndetse agacibwa niho azabuye amafaranga angana na miliyoni eshanu z'u rwanda ibyo rero bimaze kuba bahise bajya kumufata baramufunga ariko noneho ikintu cyaje gutungurana isi yose igahakangarana ni uko ubushinjacyaha ubwabwo aribwo bwaje kwiruta ko bwakoze ikosa bugashyira ahagaragara ahabona ko twavuga uko kwibeshya kwabo bakavuga yuko habayeho kwibeshya mu mategeko bagahana niyo nsenga diidone bakamuhanisha igihano bashingiye ku itegeko ritakibaho mu mategeko y'u rwanda ibyo nanone biza gutera urujijo kuba umuntu aburana afite umwavoka wize amategeko ndetse uzwi nka su batoniye muri baro nasiyonari y'abavoka mu rugaga rw'abavoka ugasanga na byo nyine ni ibintu byahise ko byerekana na ko ari ikintu kigayitse byahise byerekana isura itari nziza mbese ntabwo abantu babyakiriye neza abantu batangira kwibaza ati se ni ubutabera bw'u rwanda muri rusange ni imikorere mibi y'ubutabera ni ubuswa bagenda ni ushaka kwihimura kuo bafunga ese umuburanyi ari we cyumasanidiedone babanje kubona ko ikiri imbere ari ukumufunga kuruta kureba icyafungirwa kuruta kureba icyoamategeko ateganya niba imbere ibyaha yari yakoze yari yabikurikira nkurikikuruka mugihe umwere kandi mu minsi yashize bari batangaje itangazo rivuga ko nta rukiko kivuguruza urundi ariko ubushinjacyaha cyabo ukabona n'ubundi bihutiye kumufunga mu buryo bwihuse ndetse mu buryo ubona ko buhutiyeho noneho ukibaza ute se buriya kuko uko yari yakoze ibyaha nicyo cyatumyeho mu bwihutira kumufunga cyane cyangwa uko bamushakaga ni ukuvuga ngo ba bandi baci imanza babacamanza ntibitaye kureba amategeko ahubwo icyo bitaye kureba cyane ni ukureba uburyo yafungwa vuba kuko bari bafite ahari nk'amabwiriza aturuka hejuru abahatira kumufunga kuko babonaga hari itangazamakuru ari gukora rifite imbaraga cyane nta bundi buryo bari boroka bari kavaringira ahantu hamwe bakabona ko ari gukora itangazamakuru ribarenze itangazamakuru riri kuvugira abanyarwanda ku rwego ruri hejuru cyane bakabona ko bo bibabangamiye bibabangamiye mu bwisanzure bwabo bo bagashaka rero uburyo bwose bwo kumufunga ugasanga ari iyo mpamvu hirengagizwa amategeko icyo bareba cyane ari umuntu ni ngombwa gukorera umuntu bugome mbere yuko bagomba kubanza kureba amategeko yagombye kurengera bamuburanye aho rero abantu barahibajije cyane bibaza uburyo ubushinjacyaha ubwabwo ari bwo bujya kujuririra umuburanyi ari bwo bujya gutanga umwitangirizwa buvuga ko bwibeshye mu gihe umwavoka waba undi wize amategeko nk'uko n'umushinjacyaha yize nk'uko n'umucamanza yayize mu gihe umwavoka uba wahembwe miliyoni icumi ku rubanza rw'umu nk'umunyamakuru urubanza rusanzwe ugasanga atabashije kureba ibyo ari kuburana amategeko ari kuburana ariko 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 ngo ariko avumbure nako ariko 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 ibyo rero byakomeje kuba nyina agatereranzamba abantu babyibazaho cyane mu gihugu cy'u rwanda abanyarwanda bamera nk'abanyeganyeze ndetse abantu benshi nk'abanyeganyega benshi baravuga ati cyuma bagiye kumufungura ariko ntabwo bagomba gwita banamufungura kuko niba hari icyaha kimwe yahaniweho ibihano ibinini kubera ko itegeko akiriho akaba wenda yarakurikira ibyaha bitatu cyangwa bine mbere bafataga ibihano binini muri bya byaha bine bakareba icyaha gifite igihano kinini akaba ari cyo umuntu afungirwa ariko ubu basigaye bakora icyo bita n'inkuru komatane bagateranya bya byaha byose bakabirebera ibihano byabyo bya bintu byose bakabiteranya bakabishyira ku mufungwa akabikora akajya gukora kurangiza byabihano ubwo rero niba n'icyo cyaha nyine cyari kuvaho ariko ibyari bisigaye n'ubundi byagombaga kumufunga niyo mpamvu atagomba guhita afungurwa aho niho nanone nyine kubera kutamenya amategeko abanyarwanda babahise barehageze isababa ko agiye gufungurwa aho kugeza nuwo nyine arafunze kuko hazabaho kubanza guca mu nkiko kujurira cyangwa se kongera gusubishamo urubanza kuko habona ingingo nshya ituma basesa urubanza aho rero nanone byasabaga kubanza gukora ubushishozi n'ubwitonzi ukareba nyine baba avoka ari nabwo tugiye kugarukaho baba avoka bacu dufite hano mu rwanda aba avoka nabo basigaye barafashe akazi bakora cyangwa se umwuga bakora basigaye barawuhinduriye nka bizinesi hasigaye harimo ikintu kimeze nk'ingumi no guhangana ugasanga urubanza niba baravuze ngo imanza z'imbonezamubano kuko bashyizeho tarifu mu rugaga rw'abavoka bavuga ko urubanza rw'imbonezamubano

icyo akora gusa ni ukunganira umuburanyi we kuko umuburanyi daboro niwe wisobanura ku cyaha yakoze ku cyahakurikiranyweho iyo amaze kwisobanura muri kuba kwisobanura kwe umwavoka we aza cyangwa se agorora neza ibyo yavuze ku bijyanye n'amategeko abavoka rero baba ari ngombwa hari abatunga nk'umukozi mu rugo abakozi aho bitangwa ababoyi cyangwa se abayaya bakava ko abakozi bo mu rugo atari beza ariko nanone bakongera bakava mu gifaransa ngo c'est romane neseserare donko ntabwo umukozi wo mu rugo ari mwiza ariko nanone none ni mubi ariko nanone ni ngombwa kumutunga umwavoka rero nawe ntabwo ari umuntu uza kukuburana kugira ngo uburane utahe. ariko ni umupalanto uba uri aho ugomba kuguhuza n'umuryango wawe aho ufungiye ugomba gutuma icyo ukeneye niba ukeneye uwo mwenda niba ukeneye ko umudamu wagurisha kariya kantu wasize ku butaka n'urugero kugira ngo minerivare y'umwana yishyurwe izo nzira zose umwava akagenda abigufashamo kandi akanagufasha kumenya amatariki yo kuburana ngo ni ryo ari akagufasha kumenya aho waba ufungiye kuko hari n'abafungwa ntumenye aho bafungiwe nka ba bandi batwarwa na za vigo mukumva ngo baraje bapakira umuntu baramujyana mu buryo bumeze nk'ubwo gushimuta ukumva nyine nibwo bavuga imvugo zitandukanye ngo umuntu yabure uburengero kandi mu by'ukuri ntigeze aburirwe uburengero uretse kuba amutwaye nyine mu buryo budakurikije amategeko ukabona virgo iraje iramupakiye iramutwe muri za modoka z'ibirahuri zitabona nta n'umuntu uri aho hafi ngo afate na purake z'imodoka imujyanye hanyuma umuntu wawe ukamubura gutyo ubwo rero iyo ufite umwavoka no kubera kudasobanukirwa hari n'abajya kuri rib bakavuga ati twabuze umuntu nawe ukahasanga nyine ntibabyitayeho murabizi hari abantu batakureba no mu maso rwose bakavuga ngo umuntu ntawe uhari ariko bana banakurangira tuwenda washakira aha nawe ibyo rero nabyo ugasanga wamwavuka niho akora nyine interivasiyo iri hapidi akaba yagenda kuko afite uburenganzira bwo kujyana hose akajya kuri ribu akabaza ati twabuze umuntu witwa gutya na gutya bakavuga amazina hanyuma bakaba bajya ku mu baromborije yo kumubwira ngo aherere aha na aha na aha ari kuri sitasiyo ya ribu ya aha kuba bahita babaza bakamuha amakuru hanyuma umwavoka akajya kumukurikirana niba ari ukumufasha kuburana akamwunganira niba ari n'ibyo yavuze nawe akabigorora kuko aba abyemerewe kuburana afite umwunganira akavuga ati ngewe ibyo navuze byose ndashaka kubitishwa agaciro ibyongeye kuvuga ubu none afite uwunyunganira mu mategeko akaba aribyo bihabwa agaciro hanyuma rero bagakomezanya muri uwo mujyi. abavoka rero hari aho bafasha nyine muri ubwo buryo bumwe cyangwa ubundi ariko ntabwo umwavoka asa kukuburanira agufasha kugira ngo utahe ubumweru uya aho ngaho niho hantu abantu bagomba kumenya noneho rero ibintu by'abavoka kubera ko bisigaye byaraje nk'ibintu by'ubutekamutwe bwinshi n'ubwisukuru bwinshi no gushakiramo indonke nyinshi nibyo usega usanga byarabaye agaterera nzamba ugasanga rero umwavoka araje aho yakagombye kwishyuza miliyoni mu rubanza rw'inshinjabyaha ugasanga bamwitumyeho baguciye miliyoni icumi z'amafaranga y'u rwanda baguciye miliyoni eshanu z'amafaranga y'u rwanda ugasanga ni ibintu basigaye barahinduye nka bizinesi kubera iki kubera ko bazi ko uwo bagiye kuburanira ari umunyapolitike bazi yuko wa munyapolitike ngo atazishyurirwa n'umuryango we cyangwa atazishyurirwa n'abanyarwanda baba bagushyiramo ngo bishyurire umuburanyi ufunze umuturage ufunze usanga rero abavoka nabo baramaze gukwedura bya bifu byabo bafata umufungo bakumva ngo wenda ngo nitamange afungiye politike bakumva ngo nicyuma sanidiyodone ni umunyamakuru uzwi n'isi yose warukunzwe n'abantu benshi bo hanze bakumva ngo ni mabure karasira uzwi cyane n'abantu bo hanze atiburiya hanze harahita hakorwa icyo bita ngo gofandimi nibyo ibu bigezweho niba kibyita fandarizingi atiguha fani imira ikusanya mu miliyoni menshi y'amadolari “byanze bikunze nanjye ngomba kuryamo byibuze miliyoni icumi ibyo rero ugasanga babihinduriye bizinesi aho kugira ngo barebe inyungu z'umuburanyi ahubwo bari kureba bashyize imbere inyungu zabo noneho rero ugasanga batangiye ndetse kujya bapiganisha ngo abavuka ngo bazwi cyane ngo umaze kumenyera cyane ngo ni gatera gashabana

ugasanga umuburanyi nge sinamubona n'icyo nashaka kuba mfasha ntacyo yamfashije ati ndumva mwamhindura umwavuka mu gihe cy'imizi y'urubanza noneho mu mizi y'urubanza ari nko kwaka nka miliyoni mirongo ine ngo zisigaye ugasanga ibyo bintu ni ibintu byo gupenariza abantu bo bagahitamo kuvuga ngo ntibashakiye abandi bavuga mu gihe rero abandi bavuga binjiye mu rubanza wenda nk'agashabana kavamo gashabana uwari wamwinjijemo ahita yumva ko yamugambaniye kandi oruse ni uko abantu baba babona ibyo biciro bari kugenda bishyiriraho bihanitse byo gutoromatiza abantu mu bwonko batabivamo bagahitamo kugenda bahindura rero abavoka muri kwa guhindura abavoka rero nibwo ubona nanone hatangiye kujya haza umwiryane hagati y'abavoka kandi mu rugaga ibyo bitemewe kuko bashyizemo korozi mu bijyanye na n'amategeko bagenderaho nyine dodo reinteriyeri mu rugaga rwabo bavuga yuko niba umwavoka afite urubanza wowe utagomba kurwinjiramo batabanje gusezerera neza wawe undi wa mbere kandi batabanje no kumuha ibyo yemerwa n'amategeko na kontarari yari yasinye ibyo rero nabyo usanga abavoka batangiye kujya bahundana imitwe kuko ibintu bakora batakibikora nk'umwuga ahubwo mbabanje kubindura nka bizinesi barabizi ko batari buburanire umuburanyi n'ubundi ngo atahe kandi umwavoka mu rukiko nawe aba agomba kwitwara nk'umuburanyi kabone n'ubwo yabona umucamanza ari gushaka kwica itegeko nkana kandi bose bariza amategeko hamwe bose babibona yuko ubundi baravanga ngo ngo ababurana ari babiri ngo umwe aba yigiza nkana nabo baba babibona ko umuntu umuburanyi wabo ari mukuri ariko kubera ko umucamanza adafite ubwisanzure buhagije umucamanza wo mu rwanda sinzi niba ari mu rwanda gusa wenda niho nabonye ahandi simbizi kubera ko baba bazi yuko agomba gukora akorera ku mabwiriza kuko amabwiriza mu rwanda arusha amategeko kuremera arubahwa cyane amabwiriza ugasanga umucamanza nawe ntabwo afite ubwisanzure bwo guca urubanza mu bwisanzure bwo ngo yifatire umwanzuro ibyo bigatuma adashora rimwe na rimwe no kubahiriza itegeko kandi nawe arireba yuko n'umufungwa ari umwere n'umuburanyi ari umwere ariko hari aho habwa amabwiriza rimwe na rimwe cyane nko muri izi manza za politiki ntabwo afite uburenganzira bwo kwifatira umwanzuro ibyo rero nanone twagiye tubibona no mu manza zacu natwe tuburana hari aho umwavoka yabwiye procre amubwira ati rwose ati uwo wari wakwiyaba abanyamakuru uko n'ubundi nta n'icyaha bakoze procre aramubwira ati e ati wa mwavoka nturi kumvira ubundi uzi ibyo ari byo aba bantu nturi kunganira abadamu ubundi icyaha bakurikiranyweho urakizi ubundi uwo baburana nawe uwabafunze uramuzi aramubwira ati izi ni imfungwa za politiki izi nta jambo rya nyuma ajambori tuzifiteho uretse kuzikora gusa bakagenda bakajya aho bagomba kugera umwanzuro ukuri abangaba ufatwa n'izindi nzego ziturenze zitari twebwe rwose icyo gihe porokera yarari kubwiye ni umushinjacyaha wari hariya muri parike parikejeni ya nyamirambo icyo gihe yarabitubwiye tubwiye ari umudamu witwaga alise ndabyibuka ubwo rero ibyo ni ibintu byerekana yuko abavoka baba baraho gusa bambaye yakanzu y'umukara ari ukugukora protokole kuguhagarara iruhande kugira ngo udahagararira wenyine ariko nta jambo rya nyuma baba bafite ntabwo niyo babura bahennye niyo babura bapfukamye niyo baburana bavuze induru bavuga mu ndimi zose nka gashabana uvuga igifaransa akavanga n'indimi z'amahanga zose kugira ngo yumvikanyishe ko azi kuburana araburana rwose tukabona ko umufungwa yatashye uruganirwa umuburanyi atari burengaho ngaho rwose ari butahere muri detansiyo imuri rero afunga n'ifunguro ry'agateganyo ariko ntabwo ari ko bigenda ntabwo ari we ufata umwanzuro nta n'ubwo umucamanza ababwira aba agomba kumva ariko hari izindi porosebyiro zikoreshwa cyane cyane ku mfungwa za politiki ahandi ku baba barakoze ibyaha byaha bisanzwe ibyaha njya ni itarwara ibyaha by'ibigo bye birabyo bivuga ngo bibye amafaranga ngo hakoresheje ubutekamutwe bababita ngo za esikorokori ubwambuzi bushukana hariya bacuruje urumogi ibyo ni ibyaha nyine ryari aho umucamanza ashobora gufata umwanzuro yigenga mu buryo bwose ashatse n’umuburanyi bashobora kugira ibyo bavugana mwavuka ashobora kumutambukiriza iyo mesaje ibintu bigacamo neza ariko ku mfungwa za politiki ho aba ari icyitonderwa ubwo rero icyo nashaka kuvuga ni ibirebana n'aba bavuka aba bavuka rwose batangiye gutera icyo twakwita siteresi ni ukuvuga ngo turaza nko guhera cyane ngo ndashaka ko tuza mbere yuko tuza kwinjira ku yindi sije nshaka ko tuza kujyaho ndagira ngo tubanze turebe ibi bijyanye twari twabanje kuvuga imikorere mibi y'ubutabera aho byagaragaye yuko nyine cyuma sanidiyidone yakatiwe ku icyaha hakurikijwe iteko ritakibaho aho niho nashakaga kwerekana yuko ari umucamanza utaragize amakengo ngo kintu uwo mucamanza niwe azahanwa dutegereje kubireba mu rwego rw'amategeko umushinjacyaha se nawe niba abifitemo kompurise kompurisite nk'uko ari nawe wabagaragaje imbere bajuririye icyuma bagaragaza ko habayeho kwibeshya niba se umwavoka nawe yahagombye kuzamo kuko umuntu w'umunyamategeko uba wishyuza miliyoni icumi zose ariko akaba atabasha kureba neza ngo ategure nk'iyo mitego yose mu bijyanye n'amategeko aho ngaho ntidushaka kuzareba neza koko aho ikosa ryabereye ni nicyo twashaka kuvugaho dushaka kwerekana uburyo abavoka barya amafaranga menshi kandi icyo bakora ari foru barite gusa batubasha no gushishoza ngo barebe icyabinjije muri dosiye icyo ni kimwe hanyuma ikindi ashaka kuvugaho ni ubucuruzi bw'imfungwa ubucuruzi bw'imfungwa nshaka kuvuga ni imfungwa za politiki aho umuntu asigaye afungwa afunzwe ari nk'umunyamakuru cyangwa ari uwo afungiye politiki ugasanga abasigaye inyuma ye bari kubucuruza ugasanga bari kumucuruza ugasanga byajya natwe twite ubwoko twagiye dufungwa njyana funnze imyaka itanu murabizi ntafungurwa ngo umuntu arambwye ati amafaranga yanayanahaye ku munyamakuru wo mugenzi wawe ati warayabonye ntayo nabonye ati wamuhaye ute nuko akabimbwira ariko ugasanga ibyo ngibyo nyine nta burya nyine iyo umuntu afunze aba afunze abasigaye hanze iyo batawukumenye ubwo nibyo ariko ntabwo biba ari urubanza niho rero nshaka kwerekana bafashe imfungwa ahubwo abandi babonye akazi ni ukuvuga ngo utari ibyugengwaryo utari ibyupfengwaryo ibyugiye ugasanga imfungwa ya politiki barayifunze hasigaye hahangayitse umuryango we ariko abandi bo bameze nk'ibisiga byasamye bigize amahirwe aho bibonye bibonye hari nk'inyama bagiye kurya ugasanga abantu batangiye nibwo akazi gatangiye nibo babonye icyo gukora ndibuka cyane damanidafungwe hakozwe icyo bita gofandi habaho gukusanya amafaranga muri usa ubwo ni muri amerika habaho ikusanyirizo ry'amafaranga yaracungwaga n'uwitwa fureyimana na gatebuke aho bakusanyira miliyoni mirongo itatu n'umunani zo kugira ngo hazishyurwe umwavoka uzamuburana ndetse no kumutunga no kurira amashuri y'abana be ayo mafaranga arakusanywa no muri erope no haza n’undi ngo witwa nomo numawe ndetse banavuga ko ashobora kuba ari umuntu ukorana bya hafi cyane na fpr inkotanyi ubu aho ari gucunga abo bose bari hanze ari ibyo bakora ariko ikintu cyaje kubabaza ni ukwidamange we urumva arafashwe yari ibereye muri politiki ye asohotse mu nzu ye yishyuraga miliyoni imwe n'igice ataye abana be arageza hariya akinjira muri gereza bwa buyobozi bwo muri gereza nza kubabwira nza no kugarukaho cyane mbere y'uko mvuga ku bijyanye n'ari amafaranga yamukusanyirijwe akigera kuri gereza bwa buyobozi bw'imbere nababwiye ko harimo abo bitwa ba burigadeye shefu baba bambaye ingofero z'igikinga abagore baba bashinguye cyane barebare beza bameze nk'inyambo ntarabibabwiye muri ya maseri nakoze ubuzima bwange bwa gereza akihagera umuyobozi aho ngaho ahita w'umudamu mu bwa buyobozi bw'imbere mu gipangu nababwiye butoteza umufungwa cyane ariko ni intore ziba zaratoranijwe n'ubundi ni ubuvuzi bwa gereza yo hanze mu gipangu baba baratoranyije abagore mo imbere mu gipangu cy'abadamu abantu bazabafasha gutoteza za mfungwa za politiki ziba zije gufungwa no kuzikora ntiticara ubuzo rimwe na rimwe ndazana ibyo kubabwira uburyo bigenda bikuru geraho ahageze akimara kwinjira idamange uwo muyobozi ngo yitange aba burigadeye ngo ntabwo uzana ijyambano ngo ntuzane ijyambano burabyumva ngo ntunandiyama ntuzansinzirana yanga ko bamwakira badamu bagenzi be kugira ngo urabona muri burigade ntabwo bemera ko bakuzanira amataranga uryamye muri sitasiyo za rib buryama hasi nk'inka ariko ku isima ariko iyo ugeze muri gereza nkuru harimo abadamu baba barageze mu cyangwa baratuye bafite izo matera baryamaho baragiye bakatira imbahoho bagomba kurambikaho amatora bagasasa amashusho bakaryama iyo uhageze rero ubundi hari abadamu b'abanyamuwe umudamu w'utuvuguti nk'inkwakire uburyamye mu gihe utarabona ibiryamirwa byawe ariko hari ahageze umuyobozi wo mu gipangu imbere ahita avuga ngo ntazamuryamana yanga ko bagenzi be bamwakira ngo idamange ibyo bivuze ngo baryamye kuri matera ariko icyo gihe nibo nababwiraga ko agaciro k'abavoka icyo gihe umwavuka yari ajya kumureba si ndi buvuga uwo ari we ko afite abamwunganira benshi umwe muri bo yahise ajya kumureba agezeyo idamange ahita amusanganiza amarira aririra ku bibero bye mbere yuko agira icyo ava kuri dosiye aramubwira ati sinjyama ndara hasi umuyobozi wanjye wawe mu gipangu cy'abadamu we ninjiye njye aravuze ngo sinzamuryamana mwene namuryamana sinzamusinzerane ati none ndara hasi ibyo ukora byose mbere y'uko twinjira mu rubanza banza ushakire icyo kuryamamo umwavuka nibwo yajya afata imodoka bita hilix arapakiragura amatoragura buri kintu cyose uwo mufungwa akenera arangije aragenda arapakura kuri gereza idamange nawe agiye yabona uburyamo none se urumva nyine ubwo buryamo nubwo yabubonyeye ko umuyobozi yari yambwira ati mu gipangu cy'imbere ati ntunandiamana ntuzansinzirane ntibaze nyine yibereye muri iyo nzira w'umusaraba akati cumi n'itanu ye yagombye kwicara akamedi akayitekerezaho noneho abari hanze nabo bari gute nabo bari rero ya mafaranga ari byo narinjye kuhabwira uri gukusanya rero ya mafaranga ari muri amerika muri yuwe ariwe uwo fureyima agahamagara umwavoka ati njyewe ugu ufiteho ijambo kuko n'inzu uzajya ukwishyura nta wundi muntu ugomba kubwira amakuru ya idamange uri muri erope nawe uri kuneka witwa ngo nomo nawati ni inzu ugomba kujya ubwira amakuru kandi uwo nawe nta mafaranga ari gutanga ahubwo we ari mu kazi fureyima ati nta wundi muntu ugomba kubwira amakuru umwavoka ubwa ari aho ngaho ahanganye n'impande ebyiri atazi icyo zisobanura

mbe ni ibyiza ngizo basi siho inzahombe ubwo bucuruzi rero bukorwa ku mfungwa za politiki nibwo butangiye gutera abantu buti nibwo butangiye kuba nzamba noneho ugasanga umwavoka yamaze kumenyerana n'umufungwa amukemura ibibazo bya mbere bwaca kabiri wajya kubona ukabona haje undi mwavoka wa kabiri mu rubanza watangiranye watangiye uri umwe urubanza bakakuzanira aho bagatangira bakavuga ngo uwa mbere ngo basanze ngo batamwizeye noneho ukabona uwo bazanye ahubwo yakoraga ndibuka ko uwunganiraga idamange bahise bamushyiraho undi mwavoka witwa evode evode wakoraga muri emigaration abakozi ba emigaration mwese murabizi murabizi aho baba bavuye kugira kure muri emigaration hariho kiriteriya murabizi ubwo baba bamukubise evode damange nawe akareba se aka gakino kari kunginirwaho ni bwoko ki urabyumva umuntu yifitiye ibibazo by'asanganywe noneho baje no kumukoraho agakino kabavoka kubera iki byaba bindi byaba ba bandi bari hanze bari gucuruza umunyapolitiki bamucuruza mu buryo budasobanutse ugasanga rero ako gakino abantu bamaze kugahaga bamaze kugahaga niba ari inkwiye bafitiye umuntu koko ntibishyure umwavoka kandi wa mwavoka bamurekeye ubwisanzure akorane n'umuburanyi we hanyuma bakorane barumvikana bakorane baratangiranye ni umuburanyi wari wanamwitumiyeho wari wamwihitiyemo umwavoka wa mbere ariko noneho baraje bamukubise undi mwavoka kabiri wa wamufunga nawe biramucanza aracanganyukiwe akibaza ibi bintu ni aka gakino bari kunyuraho hanifungiwe n'igakira ubwoko ki ibyo rero no kugaragara cyane mu rubanza rwa cyuma hasa n'igihe dore hari n'aho nshaka kwinjira cyane hari uwitwa gatera gashabana ari nawe kuko banatangiranye ariko noneho ejo bundi aje kugaragara yuko nawe habaye amakosa ntayabone ngo ire mitego batezemo yiteye ku ritabaho ngo bayitegure kuba ari nk'umwavoka ukomeye uzwi cyane uburane imanza mpuzamahanga ujya kuburana arusha uburanira abategetsi bakomeye kuko nubura na ingabire victoire n'abandi noneho bakibaza impamvu uramutegwa atawuteguwe ari na subatoniye ariwe wiyungirije batoniye mukuru wawe urugaga rw'abavoka mu rwanda aho rero bwashobora niba bari baratangira nyabwo kuba atabashije gutegura uriya mutego nabwo ntibwo naho umuntu yagombaga kuhagira amakinga ariko nabwo ntahashinga hagati cyane wumva ko hari ikibazo kinaremereye kitanatuma bakomezanya haje rero kuza uwitwa uwitwa david uvuga ko ari muramu wa wa cyumuhasane guedoni ni na bene waba hamwe mu maja ni ukuvuga ngo David yari amaze iminsi rwose anakorana n'ibiganza na cyuma ubona ko ari umuntu we waba ugufi cyuma niwe wari inama yo gushinga canoyutub amwereka n'uko bigenda aramufasha rwose aratangira davide nawe aratangira arakora byari bintu bigaragara neza kandi David yagaragaje ko nyine yari afite yari afite cyuma imuwe ni kuko ari na muramuwe nyuma rero nibwo david yaje gushaka undi mu avoka witwa octave nawe wo mu majaguru aramufata agira ngo ajye kunganira cyuma gashaba na vima kuko atabashe gutegura uriya amatego batezwe itegeko ritari ritariryo ariko ritagikoreshwa kiriho mu mategeko y'u rwanda ariko octave agezeyo ntabwo byakiriwe neza na cyuma we yabonye yuko ari imitego ahari bari kumutega nk'uko nange nigeze ntabwo hari umugenzi wange ugeze gufungwa ajyanye umwavoka bamubwira yuko ngo umwavoka njyanye ataka kumwemera kumwemerera kuko ngende inkotanyi n'abandi mfite compilisite ifite ubufatanye na efuperi ariyo yatumye umwavoka gihe yaramwanze ariko nyuma yaho nyine uwo mwavoka nawe yaje kumukoshorana ntabwo bakomezanyije byaje kurangira n'ubundi mushaki mwavuka kandi aranamwishimira barakomezanyabbar cyari kumwe ibyo rero nagiran erekaneko bwo bashatse kugonganisha witwa ogtavi bangmwabonagatera gashabana bo ntabwo bagonganye kuko babaza amategeko yabo agenga urugaga rwabavoka imikorer yabavoka mu rwanda o baranje kubaka siturukture yabo ku buryo udashobora kubinjirira na gatoya ahubwo intambara iri hagati y'abiyitabanya politiki ndetse n'itangazamakuru n'abanyamakuru bigenga niyo nayo igiye nzamu abari hanze baravuga bati nitwe dufite ijambo ko nitwo twishyura bavuga abandi nabo bakitotomba bati abavoka bari kuduhenda bari kuza babikoramo diri bari kuza baca miliyoni icumi kandi abandi batanga miliyoni imwe ati twamenye ko n'ayo mafaranga twishyura ati atari bavuka gusa ahubwo bafitanye diri na efuperi bayajyanagwa muri rupiyefu niko baba banavuga ati twongera tumenya ko n'abatushakira abo bavoka ni urugero wenda niba ari ingenyesi wabashatse uretse ko njye ntawe umurira nabyo keretse hamwe na hamwe aho umuntu yabuze umwavoka nk'umugore washaka ko nakoze interinventio rapide kuko nabonaga ari umuntu watereranywe wibagiranye udafite umuntu umukurikirana niwe we nawe we nawe we nawe we nawe we nawe

kuko niba bivovota mbere nyuma yo kwishyura umwavoka mugisha n'ubundi baba bakoreye niba biri ku mufungo wajya yiburanye kuko n'uwundi mwavoka ntabwo abona ni umufungo ngo afungurwe n'ubundi ni porotokole gusa mukorere ni ukwambara ikanzu y'umukara akamugara iruhande ahubwo iki cyo kuba umuntu yifitiye umwavoka we baratangiranye abantu bakaza kugukora mu bwonko unifungiwe bagukina hejuru bagukiniraho politike zirazabongera n'ita politike z'inda baza kuguha undi mwavoka wa kabiri ngo mbere ngo bamenye yuko ngongo uwo ari inkotanyi ngo ari impaneko none bakazana wuvengu muri emigaration ukibaza wowe niba none uwo havuye mu ijoro atavuye n'ubundi ahandi bari kuvuga ubwo ugasanga ni biri kugira ingaruka ku mufungwa ku muburanyi nibwo bari gupanga urubanza rwa rubanza bamara kurupanga ugasanga urubanza barongeye rurasubitswe kubera iki kubera umwavoka afite mbere yaragiye mu gihe ategereje undi biri kudindiza urubanza rwe ugasanga yafunzwe afunzwe by'agateganyo iminsi mirongo itatu ariryo bita detansiyo porovizwa yagerayo ugasanga bibyayemo imyaka ibiri itatu imitanu bataraburana ataraburana kubera iki kubera cya kibazo cy'abavuka ariko mu gihe umwavuka atangiranye n'urubanza akarukurikirana umuburanyi aburana neza ku gihe niba akatirwa ibihano akabikatirwa niba ubirangiza agatangira akabirangiza hakiri kare urumva icyo rero ni kintu twashakaga kugira ngo tuvugeho cyane ku bijyanye na n'abavoka ibintu by'ubwavoka usanga byarahindutse nka nka bizinesi ugasanga ibyo gucuruza abafungwa mu gihe umuntu afunzwe ugasanga ntibari kumwitaho aho kugira ngo bitewe n'uko hariya akeneye sikari hariya yarakeneye akenda ko kwambara hariya yarakeneye kotegisi ahari yari yasize abana abana bakeneye ibi aho ugasanga ikintu bashyize imbere bose ngo bari gukora gofani yo kugira gute yo kwishyura umwavoka mu gihe wa mwavoka ubwe nawe ubwe atazi n'icyo agiyemo akinjiramo ameze nk'ugiye nyine muri ya bizinesi agiye gushikuza za miliyoni icumi kandi mu by'ukuri nta nikintu azafasha umufungwa bitazabuze damani gukatirwa imyaka cumi n'itanu bitazamubuza ndetse no kujurira bakaba banayimusubizaho bitazabuza karasira gukatirwa ni urugero bitazabuza ko bamujyana n'indera bakajya ku kumutera inshinge z'abafite ubumuga bwo mu mutwe aho bitaga abasazi kera kandi atari umusazi wazi ko ari muzima bitazabuza mbese barafinda kumujyana indera bakamutera za nshinga agahinduka debire bitazabuza urugero gukora ibyo ugomba gukora ibyo rero nibyo bintu nashakaga kuvugaho cyane kugira ngo byumvikane nari ndi kubabwira rero ku bijyanye nyine n'abavoka bo muri iki gihugu ko bari gukora muri iyi minsi maze iminsi imbyitegereza nkumva ni ibintu bimbabashe cyane nkumva ndetse bintera n'umujinya kuko ngenda byibuka mburana hari umwavoka umwe twari twatangiranye turatangirana rwose tugera no mu rukiko muri ho gihe icyongereza imyaka cumi n'irindwi hari we turi kumwe twaratangiranye ariko ndibuka ko twageze mu rukiko rw'ikirenga twitegura kuburana nyine ubujurire aza kuhigereza kugira ngo twige ku rubanza bisanzwe kuko umwavoka akaza guhura n'umuburanyi we bagafata umwanzuro ukuntu bazaburana ku birego bari kuregwa ndibuka ko yambwiye ku munota wa nyuma twitegura kujya kuburana hasigaye hari hasigaye icyumweru kimwe arambwira ati mu byaha ntarengwa hari harimo icyaha cyo gupfobya jenoside cyangwa se ingengabitekerezo ya jenoside icyo cyaha cyonyine naryo gikatiwe mu myaka icumi noneho arangije arambwira ati icyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside ntabwo nzakikuburaniraho mbese neza ko umwavoka afite uburenganzira bwo gufata ibyaha bitanu warezwe mwaratangiranye byagera ku musozo muri mu bujurire akavanga icyaha kimwe muri bitanu ntabwo nzakikuburaniraho hari harimo n'ikindi cyarebanagana n'ivangura n'amacakubiri aho bandegaga ko navuze ko perezida kagame yanze ko kigera ataha mu rwanda umwami kigali byari ibyaha bibiri birebana nyine na kimwe ari ingengabutekerezo ya jenoside cyangwa se gupfa bya jenoside ko bisa n'aho bifite inyito imwe noneho ikindi ari ivangwa n'amacakubiri arambwira ati ntabwo nzakuburanira kuri kiriya cyaha numva birahantunguwe cyane gusa numva ngo uryumva voka yiyangaje mu rubanza nabisikari urubanza kuko rukomeye nyine rw'abagabo ku muntu utanyuma ngo akarubanurira mu icyaha adashaka kuzakuburaniraho numva ndatunguwe ariko ubwo mubaze impamvu mpamvu arayimbwira ariko ntabwo ntibiyivugira hano kuri kamera gusa birumvikana ku bantu bazi ibyabereye hano mu rwanda rwacu uhita wumva ko ari ubwoba kuko uyu ntuye ubije nk'amoko hari abantu babitinya akakubwira n'impamvu ze zituma adashaka kuburanisha icyo cyaha akakubwira impamvu wenda z'ubwoko bwe yeee akakubwira ati wenda ngisi ndakuburanisha icyo cyaha kubera ko ni iki ariko ntabwo nshaka kubivugira kuri kamera ngo icyo yambwiye n'igikizi hanyuma nawe arakizi kuko urumva twari babiri e ibyo rero nda ndabyibuka ko ni ibintu natekerejeho nk'iminota itanu ntavuga nyuma ariko nza kugenda ngeze mu gipangu cy'abadamu nyine ndicara kubibwira ishumi yanjye twari bumwe ku idosiyo iyi ko twari abadamu babiri nyine b'abanyamakuru ishumi yanjye ndagenda ndamubwira uwo umufatanyije idosiyo amwita ishumi ishumi yanjye ndagenda ndayitekereza anambwira ntiwamwavoka aranyigaritse ku minota nyuma ambwiye ko icyaha kirebana n'ingenga bitekerezo ya jenoside atazakimburanyiraho ni none ndabigenzane arambwira ati njyumva bidakanganye atuzi uziburanire atubundi se abavoka batumariye iki uretse kurya amafaranga y'abazungu gusa n'umva uriko yanasubije atubundi n'iki bamaze no kwambara uriya mwenda w'umukara uriya kanzu y'umukara bakaduhagarara iruhande kugira ngo batwizihize atubundi abavoka icyenda dufite ari ababurana bagatsinda tugatsinda tugatahane tuba twaratashye kera arambwira ati bariya nabo kurya amafaranga gusa ntukajya ubatahe umwanya ntukajya unabatekerezaho atowuwe ugomba gutegura urubanza ugategura umwanzuro mwiza w'urubanza rwawe nk'umuburanyi hanyuma wowe akazaza abangaje amategeko ariko niba icyo cyaha adashaka kukiburanaho ubwo uzakiburanire ubwo nongeye gutekereza cyane kabiri nza gutumaho metire ntaganda bernard uriya wa perezida fondateur wa ps imberakuri imana imuhe amahoro n'umugisha aho ari hose ndabizi ko nawe anyukurikiye mutumaho umuntu umwe w'umufungwa ndamubwo kubona metero ntabwo byari byoroshye ndamutuma ndamubwira nti ariko nanifashije n'umucungagereza ndabyo umucungagereza kuko kera dufite utuntu twabigenzaga ukaba wamuha ubutumwa akagutumikira ndamubwira nti rero mfasha ariko atari ubutumwa bubi urundi rwa rutumwa bujyanye n'impapuro zijyanye n'urubanza ntabwo ari kubyanga ndabwanya ntidashaka ko unwarira iyi mesaje ukayimera umufungwa umufungwa nawe azahinduza kuri metero ntabwo na bernard rugwiro mesaje rero yari yari inca rubanza rwange nyine nayinara hawe n'urukiko rukuru hamwe nayinara akata imyaka cumi n'irindwi ndashaka kumufunga muri envilope ndashaka kuyimushyirira ndandika n'agapapuro k'ibyo nshaka kwamfasha ndamubwira na ntaganda ndagusaba kumfasha kunkorera umwanzuro kuri iki cyaha kijyanye n'ingengabitekerezo ya jenoside ndetse no gukurura amacaka ni ivangura no gukura amacaka biri hanyuma uwo mwanzuro ukawunkorera nkazawuburanisha mu rukiko kuko umwavoka wanjye yambwiye ko atazambaranira kuri iki cyaha ku mpamvu z'ubwoko bwe zica ari cyo uko yibo yibona ubwo rero ntirumva ntazatari ku cyaha ntakiburanye kandi narakirezwe kirezwe gikatiyeho imyaka icumi ni nacyo kimihangayikishije ikivangura n'amacaka bityo na umwaka umwe ntabwo cyari kimpangayikishije ariko byombi byari bihangayikishije kuko ni ibyaha iyo biguhamye muri sosiyete nyarwanda ntabwo uba wemerewe kongera gusubira mu kazi ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo bimpama ntabwo mba nyiri umunyamakuru ofisi ni ghita ba elmine mu itangazamakuru uko ndibuka ko urubanza rwanjye rusomwa abanyamakuru bari bahari aba voi damerika ba bibci n'abandi bose bari bateza amatwi batangiye gusoma urubanza n'ibyo bya bahereyeho basoma bavuga ko nabibaye humwere makuru basoka bigendera bavuga ati bisigaye byose nibishaka ntago mu Rwanda ibyo nibyo ibyodhangayikishije btanyese ratsinze bahise bigendera ndabyibuka hari harimo n'aba benshi bose bahise bamwenyura aba ambasaderi bahagarariye ibihugu byabo mu rwanda harimo n'ambasaderi wa zunze Ubumwe za amerika ndabyibuka cyane ubwo rero icyo gihe metero ntago ntabwo yantengushye umusabira umugisha aho ari hose azahirwe mu buzima bwe yahise afata wamwanzura uruyange ruca ncarubanza yanjye amuhere umwanzuro mwiza cyane kuri cya cyatsi ngengabitekerezo ya jenoside cyangwa se gupfa jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ya umwanzuro ugizwe na paragarafe imwe igizwe n'imirongo itatu arabinyoherereza arambwira ngo ashyiraho noti abe cyangwa se noti arandika aravuga ngo umushinjacyaha nagushinja umucamanza akagusaba kwisobanura uzasome iyi mirongo kuko ari itatu ntuzajye ikintu wongeraho ati noneho n'umushinjacyaha niyongera kugaruka gushinja bwa kabiri umucamanza kongera ahuburanwa nyinshi igira icyo bivuga icyo azaba akubwivuze icyo aricyo cyose uzongere usuremo iyi mirongo uko ari itatu nta kindi cyawe nagito wongeyeho umuteguro yagutega wose ntuzagire ikintu ungeraho kuri iyi mirongo uko ari itatu nagukoreye hanyuma ikijyanye n'ivangura n'amacakubiri byo ndibuka ko harimo uwo mugabo witwa mukingo wari umunyamakuru kera mu kinyamakuru cyitwa kangura niba atari kanguka siniba izina rimwe muri ibyo ni kangura arangije yari yanumvise ko narizwi icyo cyaha ariko akaba yari afite dokima yamha nazifashisha muri urwo rubanza yari yaranumyeho nawe bamuhaye ya nshya rubanza yanjye metero yaramushyiriye amusaba ko nawe yafasha gukora umwanzuro kuri icyo cyaha yitwa mukingo afungiye jenoside ahari icyo gitwara ku murimi muri disinefu nawe yankoreye umwanzuro avuga ko amana dokima ndi bwatasheho ubundi bwacungeho yamuhaye imodokima imwe y'ikinyamakuru cyitwa kangura hariho aho umunyamakuru wa Kangura akoranye ikiganiro na tito rutaremara uwo munyamakuru abaza tito rutaremara atese ko mugihe gutaha mu gihugu cy'u rwanda ubwo bari bari ku rugamba rwo kubahoza igihugu muri za mirongo icyenda na ka ngahe gutyo urugamba rwo koza igihugu ntabwo aratanga muri mirongo icyenda ubwo ari muri mirongo icyenda na gatatu nibwo yamubaje ati: “ ko mujye gutaha mu gihugu cy'u rwanda ati n'umwami kigali muzatahana ari umunyamakuru aza ati toro teremare ati yaramusubije ngo nta nkotanyi tugira yitwa kigali icyo gihe rero ntibyerekana yuko kigali batamubaraga mu bagomba gutaha byerekana ko bamuzitiraga mu gutaha uko ari nacyo nari nanitse mu nkuru mvuga ko perezida kagame yangiye umwami kigali gutaha ariko umushinjacyaha w'akanshinja avuga ko batigeze bangira kigali gutaha ko nta munyarwanda bangiye gutaha hanyuma iyo dokima nyatacingaho hanyuma umwami kigali nawe atarapfa nawe yaranyoreje indi dokima yerekana ibaruwa yari afite yandikiye perezida kagame amusaba gutaha iyo baruwa rero narayoherejwe ndi muri gereza iturutse mu biro by'umwami kigali hirya yari mu bwongereza iyo baruwa ingeraho na nyatacinga kuri kuri ya nyandiko mvugo ijyanye na cya cyaha cy'ukubo cy'amacakubiri nyine naregwaga bashingiye kuri ya nkuru nakoze yerekana ko perezida kagame yandikiye umwami ikigira gutaha kandi none iyo baruwa yandikiye umwami ikigira yandikiye perezida kagame ntabwo iyo baruwa yigeze yisubizwa byerekana ko atigeze amwemerera uburenganzira bwo gutaha mu gihugu murabizi ko yari uretse gutanga nyine akaba yaratangiye hanze y'u rwanda gutanga ni ugupfa k'umwami ubwo icyo gihe rero icyo cyaha nayo mbonye ibimenyetso bizamufasha kukiburanaho noneho metero ntago na bernard nawe we umwanzuro mwiza ujyanye na cya cya kingenga ya jenoside kuko aho naregwaga naregwaga ijambo rimwe aho aha nanakoze inkuru mvuga ko abanyarwanda batemaguranye nkaregwa ijambo rero ryitwa gutemagurana bakarindega bavuga ko napfobeje jenoside kuko navuze ngo abanyarwanda baratemaguranye ariko noneho mu rubanza nyine mu mwanzuro w'urubanza urukiko rw'ikirenga rwanzuye rivuga ko ndi umwere kuri icyo cyaha bavuze yuko ijambo rimwe ridahagije kugira ngo ribe rigize icyaha cy'ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa se gupfabwa jenoside kuko biba bisaba ko kontekst yose haboneka nkuru zose nakoze habonekamo ijambo kuko inyito ishimangira icyo cyaha cyo gupfobya jenoside ibyo rero bakava ko ijambo rimwe nyine ritashingirwaho kugira ngo bampamye icyaha ko bisaba kuba mu nkuru zanyu zose bigaragara ko mpaka na jenoside cyangwa se n'ipfobya uko wasangaga mu zindi nkuru zibanza naragiye nemeza ko jenoside yabaye kandi yakorewe abatutsi ibyo nka byemeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane bakarebera abantu mu kinyamakuru cyose ndemera ko jenoside yabaye aho ngaho ngasobanura uburyo yabayemo ariho navuze ngo batutsi aho navuze ngo bado ari naho navuze ngo abanyarwanda baratemaguranye ariko ngasobanura noneho muri wa mwanzuro nakorewe na metero na gana bernari nange ubwange nane hari aho nasobanuye neza ko ubwa buryo batemaguranye mu abanyarwanda batemaguranyemo nkabusobanura nkerekana ko impande zose nyine habayeho gushyamirana bamwe bakirwanaho nkagenda mbyerekana nerekana ko abahutu bavaga gusahura bakanirwa kumvikana bo hagati yabo nabo bwabo bagashwana bagatemagura na kutumvikana kugabana ibyo bavuye gusahura none reka na abatutsi na ubwabo babashyiraga imbere bahakanye titwe ntituriya batutsi ntitwica nubaka vatiri butari umututsi ngaho ufate umuntu uteme uriya mugenzi wawe akamutema kugira ngo agere gute yirengere ibyo byarabaye nerekana na dosiye ya dr rwagacondo wayoboraga porogaramu nasiyonari dorite konteri parodisi rwanda penelope ikigo cy'igihugu nyine cyari gishinzwe kurwanya malariya mu rwanda iyi porogaramu yari ihari mu rwanda niwe wayiyoboraga nyuma dosiza za kumukomerano no muri gacaca hari aho bita mukabagari aho yavukaga dosiye yo muri gacaca za kumukomerano kandi kuko yari yarabikoze yari umututsi ariko bamutegeka kwica kuko nyine yari yaha ko atari umututsi kugira ngo batamwica bamushyira kuri bariyeri afata umuhoro arica abatutsi bagenzi be icyo ugere muri gacaca baramureze dosiye iremereye ni yaje guturuka igihugu hanze y'u rwanda basinzaho aherereye ariko yadaturuka baba baramufunze kuko afite dosiye ikomeye iyo rero nayo nayo arayiburanishije kuko nayo ifite neza nari naramukoze inkuru nyinshi cyane nkorere cy'amakuru ke tw'umuseso hanyuma nkongera nkerekana nyine ubwo ndikwerekana uburyo abatutsi bajya bitabara mu rwego rwo kugira ngo nyine baticwa nerekana n'ahandi nk'inyange n'ahandi bita za bigogo n'ahandi bita mu gasharu nayo mfite ahantu henshi nzi, na none abatutsi ni birwanaho batewe n’abahutu. bakabana n'ubundi bagiye kubica nta ntakundi wari ubigenze babagezemo nabo bakirwanaho bakitabaza intwara za gakondo amabuye mu rwego rwo kwirwanaho bagatera babahuta baje kubica za ntiramwe zaje kubica ibyo rero nagiye nyine bisobanura neza n'akantu by'abatutsi bishya batutsi bene ba mu rwego rwo kwitabara uburyo ndetse n'abo bagerageje kurwanya bahuta mu rwego rwo kwitabara uburyo bahuta hagati yabo nabo batemaguranye bananiwe kugabanya imitungo bavuyeho gusahura

nterekana ibimenyetso nongera aho rero na ya mirongo yanjye metero ntaganda bernard yari yankoreye y'umwanzuro mirongo itatu igizwe na paragarafe imwe ibyo rero nabikoresheje n'isobanuro kuri cya cyaha birangira rwose mbaye umwere kuri ibyo byaha byombi maze kuba umwere kuri ibyo byaha byombi ni ibintu byashimishije cyane kuko ndabyibuka ko n'abanyamakuru nyine byabashimishije ntabwo iyo uba umaze kuba umwereka ibyo byaha ibyo hari bisigaye wumvaga ntacyo kibazo bitwara ibyaha bisanzwe ko byo niyo byampama nta kibazo ko nzagaruka ngo kurumuga witangaze kandi kuko naragarutse ndawukora ndetse iyo girisipiridansi y'urubanza rwanjye abantu benshi baregwa icyaha cy’ingengabitekerezo ya jenoside cyangwa ingufu bya jenoside bakunda kwifashisha incarubanza yanjye abavoka benshi

kwa nyinshi ngo afite imvangura n'amacakubiri ibyo ubindega ubimbonaho akaba abimbonamo ajye mu rukiko duhurireyo tuzaburana ntabwo kwinjira jenoside natinya kuyivugaho kuko yabaye mpare yabaye ndeba ibyo nabonye ndabivuga ariko ibyo ntabonye n'ibyo ntajyamvuga ntabwo kuki nabonye ari jenoside yakora abatutsi aho narindi niyo nabonye ariko hari abandi bava ko babonye izindi jenoside abo bafite aho bazibonye nabo bagomba kuzabivuga ukwabo ariko njye mvuga ibyo nabonye nge rero ibyo nabonye ni n'ibyo mvuga nabyo mburanisha mu rukiko mu gihe cyose hagize unyibeshaho agashaka ubundi icyaha ari nk'icyo kunyine icya mama aho rero naho nashakaga nyine kuhatinda cyane mbere ku buryo umwavoka yantenguye ngeze mu rukiko rw'ubujurire nkaba nshimira cyane cyane sa mu rugege porofesa niwe mburanisha mu rukiko rw'ikirenga yari perezida w'urukiko rw'ikirenga aho ari hose mpamya muhammad mpamya n'umukira ko yagize ubushishozi mu rubanza rwanjye yagize n'ubwigenge busesuye mu gufata umwanzuro ku rubanza rwanjye. nsaba rwose imana kugira ngo abantu bose bazajya bagera muri rura rukiko bajye bahura n'abacamanza bareba umuntu bakamubonamo icyaha n'itegeko yihishe bakamuburanisha kuko bakurikije icyaha yakoze n'itegeko yaba yihishe bakanumva uko yisobanura bakamuha ubwisanzure bwo kwisobanura bakamurenganura kuko bakamuha ubutabera aho kugira ngo bamuburanisha barebe isura ye bareba icyo ari cyo ibyo ni ibintu bikunda kugaragara mu bacamanza bamwe na bamwe ndetse mu bashinjacyaha cyane niho ibyo bintu byo kureba isura y'umuntu mu byo bakora bikunda kugaragara cyane mu bashinjacyaha nka ntabwo ari ibintu biha isura nziza igihugu cyacu cy'u rwanda ikintu rero nashimye cyane mu buryo saa mubi bye yitwaye mu rubanza rwacu yitwaye neza niyo mpamvu na we muramusabira muhoro n'umugisha na metere ntaganda rero bernard wafashije kwiyivana mu kimwaro nari mazi gushyirwamo n'akangaratete k'umwavoka iwa wari warishyuwe za miliyoni twavugaga ngo miliyoni icumi ugasanga nyine n'ibintu bahinduye nk'ubucuruzi ari nabyo nyine byagaragaye ejo bundi mu rubanza rwa cyuma ubungubu yitegura kuzaburana na bujuru cyangwa se gusubishamo rubanza aho yiyamye umwavoka bari bamuzaniye byanditse ibaruwa ibaruwa imaze iminsi itambagira mwarayibonye ngo ahindukane uburakari bwinshi ari muri gereza yiyama umwavoka bamuzaniye witwa octave ubwo rero ni bwa burenganzira nyine bw'umufungwa bwo kwinyagambura ku byo akorerwa we adashaka umufungwa niwo ugomba kwishakira umwunganira mu mategeko kuko umwunganira ntabwo ko nta kindi aba aje kumara ntabaje gukuburanira ngo utahe abaje kwambara ikanzu gusa y'umukara ngo aguhagare iruhande akwizihize ni poroto akora abaje gukorera gusa ibisigaye byose niwo ugomba kwiburanira ibindi akora nyine ni ubupuranto ntabwo ariko abavoka ari abapuranto ni aba b'ababuranyi b'abafungwa akaba ariyo mpamvu rero abantu batagomba kujya bakina ku mubyimba tugiye kugira ngo nsoreze iki kiganiro cyacu ku kwifatwa n'ifungwa ry'umubyeyi wa cyuma sanibiyedone abantu benshi bakunze guca mu gikari babibaza turashaka ayo makuru bayadushakira amakuru nabashe kumenya ni uko ayunze nyine kugeza ubu ngubu kugeza niba ntakirahinduka bari mu nzego za rib ibyo barafashwe hari abavuga ngo barabure irengero barahari rwose bari gukorerwa dosiye uko bakoze bafite icyaha bakurikiranyweho gihanwa n'itegeko ari nacyo tujya kuvugaho nyine bahaguruka rero amakuru twamenye nuko bagiye nyine kwa cyuma mu rugo umubyeyi watuye mu ruhengeri yaturutseyo araza ajya kwa cyuma mu rugo umuzamu wa cyuma atanga imyenda bagomba gushyira cyuma bashyira nyine mu modoka yakundaga gutwara cyuma yuriya jandodiye ukuriye bari abaturage ba kangondo bari abasenyiwe murabizi ko ari we ubakuriye ubafasha kugera mu nkiko ariko nawe akaba ari umuntu nyine nawe navuga ngo bari bamurwaye cyane bari bamurwaye sinzi aba ari bo ariko hari umuntu nawe ubona ko ashakishwa kuko ibyo akora bavuga ko ari we abaturage ba kangondo bavuga ko ndetse nabo ubaha ubushobozi bwo kugera mu nkiko bavuga ko nabo bahagarariye cyane mu bijyanye nyine no kwakira ubwo bushobozi aho bwaba buturuka hose ugasanga nawe bari bamurwaye akaba ari we watwara agacyuma nyine mu modoka ye mu modoka ya ya jado kuriya modoka nini ya jado uriya nyine muturage wa kangondo niwe atwara agacyuma kuva yafungurwa ari umushoferi we amutwara modoka ye yatwayemo rero umubyeyi wa cyuma amaze kumutwara ariko haza n'abanyamakuru babiri ba imbarutso ya demokarasi nayo ni cano yitwa ikorera kuri ni kuri murandasi yutubi bavuga ko ari iya madame ngabire victoire yashinze afatanyije na ntaganda bernard niko bavuga Iyo abo banyamakuru babiri rero bahagurukanye kamera biravugwa n'umukozi wa cyuma hasani didoni ubwo ni umuzamu we abo wasigaye ku rugo yavuze ko bahagurutse bafite na kamera bavuga ko baza gufotora nyine bagafata n'amashusho y'umubyeyi wa cyuma hasani ubwo baraba kuri gereza bajya gusura hasani kumushyira imyambaro ndabibutsa no gereza yashyizeho uburyo bwo kugira ngo abafite abantu babo bafunze ku magereza bajya babashyira ibyo kwambara amavuta yo kwisiga izo nkweto zo kwambara ariko nta bindi bijyayo ntabwo basura ngo bajyane ibiryo ntabibabwira n'ubushize ni ugusurisha amafaranga akagera kuri konte y'umufungwa hanyuma umufungwa agahahira muri kantine ya gereza mu gihe korona virusi nyine ikiriho icyorezo cya kovide cumi n'icyenda ntawemerewe kugira ngo ikintu ajyanayo ntibigurirwe aho ngaho muri kantine ya gereza ariko gutwara imyambaro yo kuri bariyeri baba hari barabyakira bikagera ku mufungwa neza cyane kuko nange mbijyana akenshi ariko muri uko kubijyana nibyo muri ababwira ntihari amategeko amwe namwe tugomba kujya dusoma gusa yuko ukoze itangazamakuru ukaritangira kuri yutubi wenda utararigize mu ishuri cyangwa se ngo ugire amahirwe yo guhabwa amahugurwa tugahugura imyaka myinshi cyane duhugurwa n'inama muri itangazamakuru medi hayi kanso buyavuyeho Eh, abbu rero bari guhugurwa na alg association rwandas de journalist o rwanda ubu ahereje niyo iri guhugura abanyamakuru nyine ku bijyanye na kode etike nyine y'umunyamakuru yitwara iyo ageze kuri tere butare inkuru rero gukora itangazamakuru utabanje kwiga itangazamakuru mu ishuri cyangwa se ngo ihugurwe hari ibigenda bikugonga aya amategeko nababwe nyine tugomba kujya dusoma kenshi kugira ngo utazagongana n'itegeko ngewe nsigaye nyasoma cyane kuko nzi ko hari amategeko n'ingi ari kureba cyane muri iyi minsi ubu n'ingi atunze urutoki ndanayakunda cyane mbere sinagenga nyasoma ariko nyine ubuninjye nayo ubwo bahagurutse gutyo bahaguruka na kamera bagiye kuri gereza buriya hari igihe ngo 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 hari igihe ngo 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 hari umugana wajya wacunga imbwa yigana inkakunyamurugo ikabizira sinzi niba nk'umuzu uwo mugana imbwa yigana imbwa yiganye inkakunyamurugo irabizira kuri uwo mugani rero icyo nashaka kuvuga hari igihe cyuma na cy'umunatewo mubavu bigeze bajya gusura karasira kuri gereza ya mabure bamushyiriye nyine nawe imyambaro kugira ngo yongore umwari ayibonye ku ishema ativi icyo gihe mu mayeri nyine umunyamakuru aba agomba gukoresha kuko nabyo turabihugurirwamo hari igihe biba ngombwa ko ufata ifoto wihishe mu mayeri yawe nk'umunyamakuru kuko mushobora no kujyana ahantu mugafata ifoto mwihishe wenda ubikoze nyuma kuvuga amahirwe make bakamufata ariko abayafashe imbere nyine ubwa wenda bararokotse nawe afite uburyo wenda yikoreye tekinike yifatira amafoto cyangwa se n'amashusho kuko icyo gihe aranabyerekanye nyine kuri cano ye ko yamusuye kandi ukabona rwose ari kwerekana n'amashusho ariko hari uburyo umuntu nyine we yashoboraga no kubafatira no mu kirahuri cy'imodoka agafatisha na telefone kuko afite wenda telefone nziza ikurura kure ubwo rero ibyo baba bahagurutse rwose ngo na kamera bumva ko ari ibintu nyine nabo bakora kuko bari barabonye nawe yaragiyeho n'inkuru n'ifoto bakayifata n'ishusho bakayizana barahagurutse rero na kamera ibyo byatangajwe nyine n'umuzamu wa cyuma bagezeyo nibwo bafashe nyine amashusho nyine kuri ya kamera nyine bari bajyanye n'amafoto ariko birengagiza tegeko n'ababwiraga ahantu hose harinzwe n'inzego z'umutekano ntabwo umunyamakuru yemerewe kuba afata ifoto keretse yabanje kubisabira uburenganzira kugira ngo murabibona ku bigo bya gisirikari ku magereza naho kuko haba harinzwe n'inzego z'umutekano wo ku kigo cya polisi mu bigo bya polisi hanyuma no mu rukiko mwabonye ko kugira ngo mufate ifoto uba wabisabye urukiko hari amategeko harabigena mbereho ndabyo wakomere wagomba kwandikira perezida w'urukiko mbere y'uko urubanza rutangira mbereho wa mirongo itatu ubwo burenganzira ukabuhabwa mu nyandiko hanyuma ukaba wemerewe gufata amafoto ukwiganya ataha ubwo burenganzira wowe urumva ko agomba kubihanirwa ariko iyo ufite uburenganzira urafotora hose uko ubishaka mu gihe rero utafashe utaha ubwo burenganzira utaba usabye ngo ubuhabwe uba wishya itegeko umucamanza aragufunga niba ugiye kuri gereza rero ukajya gufata amashusho amafoto nta burenganzira wabiherewe n'inzego z'ubujuruzi zibishinzwe RCS urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'amagereza mu rwanda aho ngaho urabihanirwa kuko biri mu mategeko itugerera umva ko ni amategeko ntabwo ngo inshuro zose uwitwa umunyamakuru wese cyangwa se amakuru uwo muntu agomba kwitwararika akagenda hari amategeko amwe n'amwe yasomye kuko ndibuka ko tugeze no kuri gereza ahantu hari bariyeri hari cyane cyane igihe zamageragere kuko n'ubundi nange gusura abafungwa ntabwo akunda cyane hariya ni mu rugo ntuhari umuryango wanjye abo twabanye benshi iyo mbonye ikintu cyose ndabashyira iyo ari benshi ntabwo babyutse ukageraho bose ariko njye nfate umwe umwe kugeza igihe wenda nzagera kuri benshi bashoboka telefone uzisiga kuri bariyeri ubundi ibyo uzahomye no kuyisiga mu rugo ariko niba wayijyanye nta bundi buryo usiga kuri bariyeri hanyuma ukajya wakwinjira ukajya gusura telefone niyo mpamvu banga ko wayinjirana ni uko ushobora gukoresha amakosa ushobora kuhiba umufungo ngo ayivugireho suwati cyangwa se ukaba wafata iyo foto kandi bitemewe ubwo rero ni mu rwego rwo gukumira bya byaha kutagera kugira ngo ataza kugira wibeshye gakora icyaha nkana wenda atanazi n'ayo mategeko kuba rero wahaguruka wabigambiriye ugahaguruka uvuga uti kamera ngiye gufata amashusho kuri gereza nibyame ni byo kutamenya iki itegeko kuko utari isoni ubwo rero baje gufata amashusho n'amafoto bahita bafatwa nyine batabwa muri yombi rib irabafata ubu bari mu nzego za rib bariyo ayo makuru yenda yazi neza ntihagazeho ko rib ibafite ariko ibyaha bakurikiranyweho nibyo bitarajya habona bataramenya icyaha ni ikihe itegeko ribahana ni irihe gusa ngewe nagerageje kuvugana n’umunyamategeko ambwira ko icyaha nyine gihari ariko gifite n'itegeko rigihana kiri muri bitabo nyine by'amategeko mpanabyaha kode procédure penale ndetse banagukatira harimo ibihano ubwo rero ikintu gitegerejwe kugeza uyu musobanuro mu mazaga makuru bavuga ngo ngo uriwe irengero ntibaza aho bajyanywe barafashwe barafungwa ariko abandi bakavuga ko uriya mupapa wa se wacyuma rwose yabarengana ko nibo abandi barafotoye we atafotoye ariko nyine kuba barahagurukiye hamwe bari bafite urugendo rumwe bari mu modoka imwe umugambi waraturutse araturutse ahantu hamwe bagahagurukana n'ibikoresho by'akazi urumva nyine biba bigoye kujya gutandukanya abantu bahagurukiye mu mugambi ayo makuru rero dufite kugeza ubu amakuru burazamenyekana neza habonetse umwunganizi mu mategeko kuko ntabwo yuko umwavuka ari wenyine uba wemerewe kujya hariya akajya kubakurikirana kuri ribu akaba noneho yanamenyeshwa ibyaha abakiriya babo bakurikiranyweho gusa na ribu nayo imaze gutunganya dosiye hari igihe bakora inyandiko bakishyira kuri twita bakavuga ibyaha bakurikiranyweho ariko umwavoka cyane niwe ubimenya vuba mbere y'abandi noneho ubwo porosidiro uko zizajya zikomeza tuzagenda tubibakurikiranira ariko kugeza ubu amakuru twari dufite kuri iryo fungo ry'umubyeyi wa cyuma ni ayo ngayo tukaba rero ubwo bisigaye nyine tuzareba icy'ubutabera buzakora amakuru twari twegeranyije twashaka kugira ngo tuganireho muri iyi minsi muri iki cyumweru twari dusoje ndumva ari ahangaha nyine twanasoreza dukomeza kubasaba kukurikira ibiganiro byacu turi kubategura muri iyi minsi kuko ni byinshi turi byinshituiukomeza gusesengura kuri politike y'igihugu cyacu cy'u rwanda kuko turaho tuabereye cyaeac muri ayotv icyo kiduhagurkije kui dukomeze dutumkire rubanda ukmezetuvugire rubanda dukomeze twerekane politike cyacu aho ituvana aho itugejeje naho uri kutuganisha kugira ngo buri muntu wese ajye amenya amakuru agezweho amenya amakuru y'igihugu ce aho yaba ari hose yaba ari mu rwanda yaba ari mu ndimi z'igihugu cy'u rwanda yaba ari ku mugabane w'uburayi ariko abe apudeti aho yari ari ara ine amenya neza amakuru aringanijwe reka rero tubashimire reka tubasabe mwebwe mu kundi biganiro byacu gukomeza kutwereka ko mudushyigikiye. bitwereka nyine mudukurikiye mutereka ko turi kumwe cyane cyae muri hafi yacu natwe turi hafi yanyu uyumwaka ntarunguufasa gusesengura kuri politik yiugu cyacu cy'rwandaandi ibianiobyau ukunda uva mumurongo turimo neza turim indani imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese turabashimiye